Sibiza azi kwicara aragerageje kwicara uzi ko yicaye koko ari gushaka ikirenge harashatse ikirenge Sibiza aricaye yu aricaye ndaka yu Yesuwe bi Yesuwe bebe uricaye byavre ha Sibiza aricaye umukino hano urakomeye arahanutse sheri arahanutse bebe urahanutse uramenya kwicara neza icara icara bien nk'abantu babajya aramanutse agiye kurya ikintu ntanamenya kugeza ubu ngubu icyo gishobora kuba ari ikirenge ha umaje kugondagurana nacyo arebye hirya arebye hakuno arebe ko na wamufasha ariko nyine ni we wenyine ushobora kurya ikirenge Yes way bebizo icaye nta kintu ishingikirije rwose uziko ubu ngubu ushaka kwicara bwa mbere wicaye bien ushatse no kugwa uriramira aho nuna niyo sha bebizo rero mu byukuri aricaye ntabwo ari mikino nta nubwo ari bibeshyo